twagira muhungu yari afite abantu benshi bamushyigikiye n'ikimenyimenyi uyu munsi afite abantu babiri babaye ba minisitiri bari bari muri gahunda yo kumwamamaza ubumwe n'umusenateri undi na ambasaderi Nduhungirehe na Evode ubu Kagame none aramutse adahari uzi icyaba adahari ubwo kugira ngo tubone umuperezida bapfuye bangahe niba ariye n'umuntu wumva wanshyigikira nkazaba perezida ni ukunshyigikira uyu munsi agatangira kunshyigikira twitegura kugira ngo nzabe perezida muzima n'abandi bari inyuma y'abandi banyapolitike nibyo bagakoze nta naba nkubeshye ko tuzakora politike nta mafaranga turimo ubwo rero umuntu ukigikiye wumva na nanjye yanangaho umukandida wa perezida nanabikora nakogora kuri mobile money nizere ko noneho mutanga detaye neza abantu bambwiye uburyo najya mbitanga ko hari abantu batifuza ko badutera inkunga ngo tubamenye n'ibiki cyangwa bigaragara abo bari bo basobansaba ko wajya ushyiraho mobile money n'amazina y'iyo telefone washyizeho na kampani irimo ubwo ni nimero yanjye amazina yanjye Musana Jean Luc kampani ya MTN Rwanda ubwo uzabikurikirana zabyumva reka nongere mbifurize kugira umunsi mwiza hari nako mbifurize kugira ibihe byiza kuri mwese mukomeje kudukurikira kumwe n'igihugu reka nongere mbare kazi kuri uyu munsi hari nako nshimira buri wese ukomeje gutanga umusanzu mu biganiro bitandukanye tugenda utambutsa kumwe n'igihugu ubwo n'abenegihugu aho muherereye hose mu gihugu cy'u Rwanda no hanze igihugu cy'u Rwanda turabashimiye cyane kuri kamera turi kumwe na Jean Luc Musana Jean Luc tuguha ikazi urakoze cyane shema abakuri imisi turashima ala turashima imana turashimira n'abanyarwanda n'abandi batari abanyarwanda bose bafite umutima mwiza wo kubana nk'abanyarwanda cyane cyane kubana nk'abantu yego yes hanyuma ejo nimugoroba ngira ngo niba ari nimugoroba naraye mbonye tweet yawe ku rubuga rwa Twitter ngira ngo ni tweet yari ifite icyo ishatse kuvuga gusa wenda njye nayibonye bisanisha n'ubuzima ubamo bwa politike n'ibindi ariko hari icyo byari bishatse kuvuga wowe ngira ngo mu kanya nibwo ururi muransobanura ibyo iriya tweet ni tweet wanditse yari ivuze iki bo ni icya mbere ni uko buriya mu buzima ni amahirwe cyane cyane mu muri uru Rwanda turimo ni amahirwe kuba ufite ababyeyi ariko bikaba n'akarusho kuba ufite iwanyu nari maze igihe ntagira mu rugo ntagira iwacu niyo mvuga iwacu ni si mu rugo gusa mu nzu mu gasozi k'iwacu aho nakuriye nari mbikumbuye ejo narindiyo nicyo hari ukuntu nyine uba ukeneye rimwe na rimwe ku kujya hanze y'ubuzima wirirwamo buri munsi nubwo bita bisa n'ibisanishijwe n'aho ari nk'akazi ariko bitandukanye hari ibintu bikumbuye iyo ugiye muri bintu bya politiki nyine hari ibintu byinshi bikuza hari igihe nyine ufata umwanya ukibuka ko nawe uri umuntu ugira iwanyu wagira amahirwe ukaba ufite ababyeyi rero abivugiye ko nyine umwana ujya iwabo ntabwo ari iminsi ni mu ndirimbo imwe y'umuhanzi w'umunyarwanda nanjye rero ngiye kujya mu rugo simba ari iminsi n'ubu twicaye aha nkumva ntekereje kujya mu rugo mpita mpaguruka nkagenda ubwo ikiganiro nicyo cyatinda kurangira cyarangira nta ni ahantu njya nkumva nongeye kwibuka uwo ndi we aho navutse icyo narotaga kuzaba cyo ndi umwana icyo naharaniye ubuzima bwanjye bwose yego hanyuma ugeze mu rugo se bakwakiriye bati ibyo ni ibiryo mu rugo reka ibyo ni ibyo mu muryango ukomoje ku rugendo ariko yawe urumva naragiye nsura iwacu nyine muri rusange agasozi k'iwacu banze imvura iguye ariko inyuma iriyo imvura iraguye ndi kuyumva reka dukomeze wabona ari umugisha
ni nyinshi ya dukomeze nta kibazo reka niba rero ufite ubwoba bwo kuri bunyagirwa oya yose kamera y'umwene gihugu Yes, ubwo rero byari ibyo ngibyo wenda reka tureke kubitendaho ubwo ntabwo nari nzi gutinya imvura uretse ko nzi ko abantu tutari umunyu cyangwa isukari warugiye hari abantu bajyaga bavuga ngo abahinde nibo bakunda imvura turoroba turaguye mbona uriyirutse ndavuga se mungu nta mvura ihari ibi bikoresho birahenda bitinya imvura abisaba kwigengesera hanyuma twari turi kuvuga iby'urugendo wagize twizere ko wongeye kugaruka n'ubundi turakubona wagarutse amahoro nta n'icyari gutuma ntagaruka amahoro nta na kimwe none se ko ari ukugenda agiye gusura hano kandi ni hafi ya Kigali wacu si kure niyo mpamvu niyo ndi Kigali nyine ntekereza kugenda nkahita ngenda yes hanyuma mperutse kugirana ikiganiro na Desire ngo waragikurikiye mu minsi ishize nibwo wari wavuze tuzabanza uganira na Desire agiriwe icyo abo avuga ku kiganiro yari yatanze mbere hari bamwe mu bakandida narababonye yarabavuze yewe na Kariste mwabiteguriho ngira ngo narakabonye mbere yuko mukora n'ikiganiro bo aho magaze nahangaha bari abantu bose bafite ubushobozi bwo kuba baba ba perezida reka ariko tubivuga nubwo harimo bamwe bafite bimwe nshinja inkiko zitabakurikiranaho kubera andi mbaraga bafite ariko ibyo bikorwa bakoze bikaba bituma ntabemera nk'abantu baba ba perezida beza urugero nka Dr. nimero ya mbere amwe Kaberuka hari miliyoni enye z'amadolari cyangwa eshanu yasizwe n'ingoma ya Habyarimana muri Kenya yagomba kubaka faze ya mbere ya port ya Mombasa igice cy'u Rwanda harantu ubutaka harantu Kenya ihaye ubutaka bw'u Rwanda ayo mafaranga bavuga ko yaje akubakishwa kaminuza y'ubuhinzi ya Busogo ubwo yabaye KVM ubu ngubu College of what Agriculture and Veterinary Medicine ngira ngo ayo mafaranga ngo bivugwa ko hakoreshejwe ngo mamiliyoni make ayandi biramushinjwa ibyo tubireke umuntu wagize relation wagize anahurira n'amafaranga y'igihugu akagira uko atakoreshwa neza ubwo se abaye perezida byagenda gute niwe gana mwajya mubona abantu ari ibitangaza hanze ngo mugire ngo nta bintu bimwe badakora neza biba bihari umfote nuko umucalenjinze ariwo nuko ariwo waje kuri liste nimero ya mbere ariko n'abandi wenda nagira icyo mbavuga hari ko reka mbihorere ntabwo ari ngombwa cyane ariko icyo ngurukaho kiri ngombwa ni uko bariya abantu bose bashaka kugira ubushobozi bwo kuba ba perezida ariko icyo ntemera nta n'umwe witeguye kuba perezida bishingira kuki ntawe ubiharanira niba biharanire tubibone kuba perezida ntabwo ari ukugira ngo ube hariya ngo wagiye muri badi n'ibindi ngo ugiye muri mu nzego zikomeye n'ibi hoya hari ibyo uharanira hari inyungu wereka abaturage kuzaba nugera ku butegetsi uzashyira mu bikorwa ntabwo ntekereza ko bose hari n'umwe witeguye kuba perezida ashobora kugira ubwo bushobozi kimwe n'uko batanabugira kereka wenda umuntu wumvishemo wabiharaniye ni babiri ni Frank na ya mubo yavuze na Dr. Kayumba ufunze abo nagira ibyo mbibazaho nka Frank nshobora kwibaza se Frank abaye perezida igisirikare kiri radio kumuprotectinga cyangwa mu gisirikare mo bamugirisha imbaraga bakaba banamukora kudeta ahubwo uyu ntaho kugira ngo bibe byiza wa mushinga ashaka gukora ahubwo bikarangira ubyaye mu umushinga wo kumukora kudeta abantu bwa ukenye abantu tuba tugomba kubitekereza no kubyemera ko ariko bimeze ntago nibyo njye mvuga ngo ntago nkeneye kuvuga ibintu byo gushimisha umunwa wacu ariko harimo abasirikare yavuze hari n'abatavuze harimo uwitwa Ruki nari kumwongeramo abantu benshi nawe ntibamuzi ariko batumva mvuze ngo n'uriya ngo bagire ngo ba jenerali bakuru tuba twabibagiwe njye n'icyo natekereje Desire yashyizemo wiri ni uko wiri ari mutoya ntekereza ko ariyo mpamvu wenda yamutekerejeho
nanjye natekereza kuri uwo kuri iyo mpamvu pe ni abantu n'ubundi kuba barabeye ziriya nzego ni uko bafite ubumenyi wenda haba harimo ibyo batakoze neza nta muntu ujya uba mwiza ijana ku ijana ariko icyo nzi cyo bose nta n'umwe muri bariya umunani uvanyemo bariya buri biro muri opozisiyo kubera avuze ngo opozisiyo nta wabona kandi Frank harimo opozisiyo na Kayumba ari muri opozisiyo ubwo nyine abo nibo bahagarariye opozisiyo ariko nk'aho navuga nta kibazo arabiharanira abo babiri Kayumba na Frank barabiharanira bashaka kuba ba perezida ariko bafite ubwo bushobozi Frank afite ubwo bushobozi bwo kumvisha inzego zose ziri mu gihugu ko zigomba kumukorera cyangwa Kayumba ntago kuba perezida ari ikintu regaburiye abantu ntibakajye bumva ko ari ikintu cyoroshye wahita uba perezida ntago ari nko kuba premier ministre o premier ministre ibintu byakanga ukabwira perezida akabishyi niba ari n'itegeko ashyiraho cyangwa iteka akarishyiraho ntago ari nko kuba ministre ukuba perezida niyo mpamvu hano buri gihe usanga ngo ni umusaza ni umubyeyi ni umwami buri gihe dushaka special name twongera ku izina rye sibyo ari umuntu ukomeye nizera ko kugira ngo tugire umuperezida ni uko abiharanira ariko n'abanyarwanda tukamushyigikira kuri ku mubare runaka kandi ufatika ushobora kutabaye ijana ku ijana mirongo irindwi ku ijana ariko ukaba mirongo itanu ku ijana ufite mu gihugu abantu mirongo itanu ku ijana wumve igitekerezo cyawe wabona nabo nonese abantu harimo abantu benshi batakwemera kandi nibo bashaka kuba abanyapolitiki kandi ugomba gushaka abantu ugira ba minisitiri niba udafite abantu uyu munsi urashaka kuba perezida wagira ba minisitiri wagira abayobozi ba za bene wagira abashinjacyaha wagira abayobozi b'ingabo sibyo nk'ubu hari nk'igihe nibaza niyo nakubaka sisiteme ingana gute sibyo kugira ngo nzarinde ubutegetsi ko perezida wa repubulika niwe ubushinzwe no kurinda ubutegetsi nuko uba ufite abasirikare bumva igitekerezo cyawe sibyo noneho rero nta kuntu byashoboka ko kandi tujye tuvugisha ukuri kwa politiki yacu ntabwo turakora ngo ube nka politiki ya kenya aho abasirikare bari ku ruhande bafite ibyabo perezida aba asinya ati nibyo ibi mufite amakuru yizewe nk'abanyakenya oya siko twe bimeze hari politiki yacu hari ahantu itaragera ibyo bintu byose uba ugomba kubibara kugira ngo ugere hano wemeze ngo uvuge ngo umuntu namushyigikira kugira ngo abe perezida reka nkwe nk'urugero twagira muhungu nubwo nawe hari akantu yakotoyeho ndaza kukagaruka twagira muhungu yari afite abantu benshi bamushyigikiye n'ikimenyimenyi uyu munsi afite abantu babiri babaye ba minisitiri bari bari muri gahunda yo kumwamamaza ubumwe ni umusenateri undi ni ambasaderi Nduhungirehe na Evode bikwereka umuntu wari kuri kalibure yo kuba perezida kiriya gihe hari n'umuntu njyewe nziho mu nzego wari umushyigikiye za gisirikare ariko nta muntu mubizi ariko yari ahari kandi ubu ushobora kuba ari nka yabaye na ofisa mukuru si niyo ofisa kugira ngo ashobora kuba yarabaye demobilize ari nka leta na koroneri cyangwa hafi aho ngaho twabiganiriye ubu barambwira ati nawe mushyigikiye bivuze ngo uwo muntu aba afite n'abandi bantu bamujya inyuma niba ari n'impamvu y'umutekano we bakaba bawurinda ni gute wa hari ibibazo biba bikomeye uzadirenga gute n'imitwe y'inyeshyamba ihari hari ku mpamvu nyinshi cyane utamenye umenye impamvu ese kuki FLN iyo bayifashe bayikatira FDLR bayifata bakayiha inka ikajya mu cyaro aho ikavukira yayo sibyo uyu munsi abantu bakaba birirwa bavuga famiye z'abanyapolitike birirwa bavugisha amagambo ariko umugore wa mudacumura ngo yari mu rwanda nabisomye ku gihe ndumirwa kandi bizwi ko mudacumura ari muri FDLR ari we FDLR ibyo bintu byose ugomba kubyiga kugira ngo uzabe umuyobozi nuko uzabasha kujya muri miduka managinga those two situations ntabwo rero ari ikintu cyamanuka gupa ngo ubaye perezida w'u rwanda birategurwa ugategura abantu bose ku buryo bumva icyo wifuriza abanyarwanda neza bakumva ko bagomba kugiharanira bakumva ko uzabasaba ibintu bakabikora kandi nk'uko wabibasabye abasirikare babwira ati dore niba hari n'umwanzi w'igihugu bimeze gutya kubera izi nyungu izi n'izi n'izi mujye kurwana bakumva ko bagiye kurwanira igihugu kuri uri perezida bemera ntabwo ari ibintu rero buriya perezida ni titire nini cyane
Niyo mpamvu ari umva nigera na rimwe mvuga ngo nshaka kuzaba perezida. Ngira ngo mujya mubimbaza inshuro nyinshi ati rwose uraharanira iki niba udaharanira kuba perezida. Buri gihe igisubizo cyanjye ariko murakizi ni uko nifuza igihugu cyiza, sibyo? Ariko kugira ngo ube perezida niwe wabiharanira ni ibikorwa si amagambo. Sibyo? Agarukwirwa hano kuri cano tuvuga nshaka kuba perezida, nshaka kuba perezida. No. Urakora. Ukagira umutima w'ubumuntu. Ugakura muri politiki ukagira buri kintu cyose ntagira ikintu kimusigaza ukagira abaturage bagushyigikiye ukagira igisirikare kigushyigikiye ukagira diplomasi igushyigikiye ukubaka buri kintu cyose ku buryo igihugu zabo gifite abaturage ubakorera ariko unabarinda ukabarize kubahiriza amategeko ufite discipline mu buzima bwawe ngo abaturage bagufatireho urugero niba ari ugukora kwitanga ukaba witeguye kumva ibibazo by'abantu kuba perezida ni ikintu kinini kinini cyane ariko ntabwo wakwirwa wihisha abantu batakuze ngo uzaba perezida bishoboke gukorera perezida abanyarwanda wenda ngo ni uko ufite igisirikare ngo kigushyigikiye ngo ni uko ufite diplomasi igushyigikiye ntabwo niyo mpamvu mvuga ngo nta munyarwanda uhari witeguye kuba perezida impamvu mba mbivuga so kubabwira ko mudafite ubushobozi mwebwe bwo kuba perezida ahubwo ni mubitegure ntabwo ubwo ndikubwira ntabwo ariwe ndikubwira ariko sibyo niba ntitubitegure aho kugira ngo tuvuge njye sinzigera mbivuga rwose ngo nezeze amatwi y'abantu ntibibaho niba mbibona ko nta muntu witeguye kuba perezida nzabivuga hanyuma sinjye sinigeze ngira umuntu umuswa n'umwe ahubwo abantu bashaka kubigira impamvu yabo kugira ngo bumvikanishe ko nshyigikiye Kagame nubwo kumushyigikira nta cyaha kirimo batagira ngo mvuze ko ushyigikiye Kagame ari icyaha ari gukora afite impamvu ze ntabwo bivanaho na gato ko mba mvuze ukuri rero umuntu ushaka kubyitwaza ejo arike yashyigikiye Kagame dore ngo uriya na FPR n'ubundi tuva kera twarabivuze ibyo ni impamvu zanyu mushaka gukoresha kugira ngo gusa mwumvikanishe ko jarike numvishe arimo batangiye kubigira kompetisiyo njye sindi muri kompetisiyo urumva igihe nzaba ngiye kwiyamamaza abo tuzajya kwiyamamazanya tuzatanga imishinga ariko ntabwo ngiye nshobora kwemera ko norohereza abantu kugira ngo babashe gutekereza bugufi ntacyo naba ndimo ndakora mugomba gutekereza ku kinyine nabivuze niba narabivuze ukaba ubona ari byo ujya hariya hanze uvuga uti jarike yarabeshye ngiye niteguye n'ikimenyimenyi ibi byose maje kubyuzuza cyangwa idea yawe uko ubishaka avuga uti nditeguye njye nuko nabibona abafite ubushobozi bwo kuba ba perezida bo ni benshi cyane muri miliyoni cumi na zingahe dufite ushobora gusanga miliyoni eshanu zose zaba ba perezida ariko ninde witeguye kuba perezida uyu munsi ubu Kagame none aramutse adahari uzi icyaba hari abajyaga nanjye guca umugani wa kera kandi urabizi amateka nisi yo tuyagenderamo abantu bamarana hano general ati ngize imana ndabufata lieutenant colonel wari ufite batayo premier ministre ati ni njyewe wari nimero senati ni njyewe wari nimero ya kabiri abantu hano hanze bakamarana ariko nimujye muvugisha ukuri nicyo ariko simvuze ukuri kwa tura verite ariko mvuze ukuri kuri ngombwa adahari ubwo kugira ngo tubone umuperezida bapfuye bangahe ntabwo ibyo ari byo duharanira turaharanira ko perezida azajya avaho yaba atwaye manda eshanu simbizi ubwo nyine bitewe n'uko yaturushije imbaraga niba yatubanye umunyagitugu nitwe amakosa ariho kuko yibereye mu nyungu ze kuba ari perezida akaguma afite inyungu ayikuramo ariko niba perezida azajya avaho buri gihe ari uko amaraso amenetse ibyo ntabwo mbishaka niba tunamukuyeho yabaye umunyagitugu tumukureho neza agenda ajye ku ruhande tujye tuvuga uti waturushije ubwenge nyine udutwara na manda icumi ariko kumena amaraso nta muti urimo nta makudeta akavaho kumwisha umuperezida wa perezida hanyuma hagati yanyu muramaranye no ntabwo ari uko ngiye mbibona ntekereza ko kugira ngo tuzagire umuperezida rero ni uko ategurwa nawe akitegura akaduha igitekerezo cye tukagishyigikira tukamujya inyuma tuzi impamvu tumugiye inyuma atari ukumujya inyuma kubera tuvuka mu bice bimwe
kubera dufuje ibi nibi nibi hoya kubera ko afite ibitekerezo bizima tukamushyigikira ubwo rero muri bariya bose yavuze ubushobozi burahari ariko ntago biteguye hanyuma wenda hari cyose twigeze kumubaza dusoza ku kijyanye n'abantu bari muri opposition ngira ngo abenshi urabakurikira yaba babahanze igihugu yaba n'abari imbere mu gihugu ariko by'umwihariko nshingiye wenda ku bitekerezo by'abantu bagiye baduha muri comment hari abagiye bavuga bati mu gihugu dufitemo n'abandi bantu wenda hari n'abatanze urugero bakavuga bati ariko kuki mwe mutakwiheraho mukumva ko ubwo bushobozi mubufite hari no batazabyumva nabi ubushobozi ndabufite ariko siniteguye It's simple. Ntago kandi sinzajya kuvuga ngo mvuge umuntu ngiye nireke. Kandi mbizi. Ibindi mo wenda nshobora kuba ndi kwitegura. Ariko nago niteguye none ku buryo ngiye gufata igihugu. Kandi mukanye hano hari abantu bambwira ko ibyo ndi gukora bitemewe n'amategeko. Kandi abantu ugomba gukorana nabo. Hari abantu bo mu nzego birirwaga bagutukaho ngaho utari wanabereka ubwo ati okay. Twaragutukaga ariko buryo umuntu w'umugabo sibyo ya nuko ngiye mbitekereza hanyuma naridi ku kintu kijyanye na opposition uyu munsi dufite Ingabire Victoire uramuzi nawe n'umwe mu bagaragaza ibitagenda rimwe na rimwe ndetse n'umurongo we abenshi barawuzi n'ibitekerezo bye nawe na mucharenginga Desire we nta nubwo yamuvuze muri icumi ariko reka mucharenginga nawe ntago yiteguye nabimenye Hari n'abamushinja ibindi byose hari uherutse kunyoreza video y'umuntu ufite umutwe munini abavandimwe rwose abantu munyuhereza abantu badafite ubwenge bwuzuye mu mbabarire mukajye munyoreza ziriya video sibyo okay nta kibazo mujye mwohereza naba mbafunze kandi mufite uburenganzira ku mitekerezo byanyu nuko mubitekereza ariko mutukaye cyo koza umuntu umutwe munini ndamushimira kuko nagakimwitivu Nibaza ko nawe agomba gutegura niba ashaka kuzaba perezida akabitegura pana kumva ko gusa je suis candidat présidentiel niba ariko bivuga mu Gifaransa urategura ibintu byose kubaka detail za buri kintu kugira ngo uzabe perezida ufatitse so nawe ntabwo witeguye ubwo bushobozi ashobora kuba bufite ariko ntiteguye nk'abandi bose hanyuma wenda we kuri icyo gitekerezo cyawe cyangwa se ku muntu ubona waba perezida hari abantu benshi dushingiye ku bitekerezo uyu munsi turagendera ku bitekerezo by'abantu bagiye baduha muri kiriya kiganiro hari ingingo Desire yatanze ku muntu abona yifuza ko yaba perezida wa repubulika cyane cyane avuga ku ngingo ijyanye n'ubukungu bw'igihugu ariko akagaruka ku bantu bari muri guverinoma n'ubundi bakavuga bati se kabo ngabo bari muri ya guverinoma kandi nubwo ubukungu bukaba bwaraguye bahari harimo challenge niba uri umuyobozi w'inama y'ubukungu mu gihugu ukaba udashobora kugira inama perezida ngo yemere kandi na perezida nawe n'umunyarwanda nk'abandi bose ushobora gushidikanya ku bumenyi bwawe cyangwa ubushobozi bwawe kuko ifaranga ryaraguye ubukungu bwaraguye naho twifuzaga kugira ntabwo turi kuhagera kandi hari abantu bakabirukana abandi bose yavuzemo ubukungu benshi bagomba kuba baratugejeje kuki tutahageze ibintu abantu bagatangira kwibuka ngo za informal sector no kubakuza udutoya kubera ko jarike yavuze ibintu muri mu biki rero muradukenesha mwebwe akaba ari bwo abantu babyibuka sibyo so na umuntu ushaka kuba perezida nabigaragaze aduteguze natwe twitegure tumushyigikire niba afite igitekerezo cyiza ubwo iwo nguwo niwe nzemera ko afite ubushobozi ariko aranitegura sino ntago mufite abanyarwanda dufite ubushobozi bwo kuba rwose twaba ba perezida b'u Rwanda ariko ntago twiteguye mureke tugende tujye kwitegura kuba ba perezida ariko kuza gusa ngo perezida azava mu kirere aza yikubita hasi namara kwikubita hasi bamukorere ku deta twaramushyigikiye abantu bapfe bashire ntabwo ngiye nabishyigikira nanone amateka y'u Rwanda rega muzarebe neza uko byagiye bigenda tugomba gushaka umuntu uzasimbura perezida Kagame cyangwa tukamwishakamo
afite ubushobozi akanitegura akanategura. Ariko ubundi iyo urimo uravuga ati abantu bose cyangwa se abakandida batanze nta witeguye kuba perezida, kwitegura uvuga nabivuze hejuru ufite igisirikare, abaturage bagushyigikiye, igisirikare kigushyigikiye, yewe ufite na diplomasi igushyigikiye. Yes, ngira ngo warukomaje kuri icyo ngicyo cyo kuba umuntu ashyigikiwe, uburyo ashobora kuba yategurwamo kugira ngo abe yaba umukuru w'igihugu abanyarwanda bifuza. Ese kuba uyu munsi hari abatagaragaza ubwo bushobozi, wenda ariko bashobora kuba bufite, bafite ubushobozi ahubwo ntabwo bagaragaza kubishaka ngo tubashyigikire. Bafite ubushobozi ariko ntibagaragaza kubishaka, niho harimo ikibazo. Bubona biterwa n'iki? Nicyo nigeze muri cya kiganiro nabivuzemo. Naravuze ngo ni ryo kose FPL yakoze, kuko ari abo muri FPL nta witeguye kubigaragaza, ari nawo muri opposition ntabwo bakora ku buryo. Reka mitegaruka nko ku ikosa nagiye kuvuga twagira mungu yakoze. Twagira mungu yari afite projet societe, ariko abantu bagahora bavuga story imwe aho kuvuga hazaza h'igihugu nk'uko yabivugaga. Kineye kubaka igihugu gifite demokarasi rere yigira muri story ngo z'amateka ngo inderushe runaka inderushe runaka. Iyo ni scenario FPL izagishyigikira buri munsi, kuko aho kugira ngo muze muse kumusobanura wa projet yanyu mujye muri ibyo ngibyo bihorere musarire muri ibyo, kuko nta munyarwanda uzakumva yabwiriwe, si byo? Ariko niba umubwira uti munyarwanda wabwiriwe ndashaka kugira ngo utabwirirwe, azakujya inyuma. Izabashyigikira mujye muri ibyo ngibyo. Niyo mpamvu ngenda njya mbigarukaho buryo cyane, si uko nyobe ko mu mateka yacu hari byinshi bitavugwa, hari byinshi bidashyirwa mu murongo, hari byinshi abantu batemeranyaho, ariko niba ari byo tuzajya kujyamo gusa tuzahora twiziringa muri ako kantu kamwe kitwa amateka, kandi hari ahantu hanini hitwa imbere yacu. Niyo mpamvu Imana yaduhaye amaso imbere ntigire na rimwe duha inyuma. Niko mbyemera. Ugomaje kuri icyo gitekerezo waratanze, hari abanyarwanda benshi bakubona uyu munsi bagukurikira. Abo banyarwanda bahisemo kukujya inyuma kubera ati ibyo Jare kavuga ariko turemeranya nawe, nibamfashe kwitegura ibyo avuga twemeranya nawe, nibamfashe kwitegura kuko atatugaragariza ko kuko oya njyewe nibyo navuze mfite ubushobozi ariko ntabwo niteguye. Ibyo nanjye nabivuze, so nibamfashe kwitegura nzajye kuba perezida, nzabe perezida kubera ko te ubwo bushobozi bwo kuba perezida, nateguwe kuba perezida bihamye. Kagame yabaye perezida mu 2000 yaratangiye kubyitegura muri 1983. Abantu benshi bashaka kugaruka kuri iyo nkuru ari kubera iki? Tujye tuba abanyabwenge, si byo? Turebe umuntu wawe wakubanjije imbere yakoze iki kugira ngo ikintu cye akigumisheho ubutegetsi bwe buhame, kuko unless kuba Kagame hari ibintu byinshi akora ntemera, reka mbyongereho perezida Kagame uyu munsi ama safe house kubita abantu ngo ntibigaragambije, kwimura abantu mu byabo kandi bafite uburenganzira byemererwa n'itegeko nshinga, ariko afite ubutegetsi buhamye. Ubundi rero uwo akamusimbuye nawe yakagendeyeho akagira ubutegetsi buhamye ariko agateza imbere abantu akafungura tukagira demokarasi, nibyo niko igihugu gitera imbere. Njye rero numva nawe uwo nguwo usimbuye Kagame mvugana ariko uburenganzira bwa muntu ntiyabwubahirizaga mu nzu z'abanyarwanda zahoze hanze. Rere ibindi ndabikemura ubukungu buzamuke tube igihugu gitembere, ibi n'ibi n'ibi ihame rya demokarasi uburenganzira bwa tusa sibyo? Nzagira iyo nshyonkiraho nanjye, ariko n'ubutegetsi bwawe bukaba buhamye, kuko ibyo ntiwabukora udafite ubutegetsi buhamye. Rero niba dufite abantu bafite n'ubwo bushobozi ariko bakaba batiteguye, ntabwo bazagira ubutegetsi buhamye. Icyo gihe bazamu generali runaka zabujegeza, umuyobozi wa polisi abujegeze, premier ministre abujegeze, ntabwo rero icyo gihe igihugu twaba twagihaye umurongo muzima. So niba ariye n'umuntu wumva wanshyigikira nkazaba perezida, ni ukunshyigikira uyu munsi agatangira kunshyigikira twitegura kugira ngo nzabe perezida muzima, n'abandi bari inyuma y'abandi banyapolitike nibyo bagakoze. Ntabwo ari ukujyaho ngo tujyeho ngo tuvuze induru gusa, naho umuntu arashyigikirwa ibintu byose, ibitekerezo bye bigahabwa umurongo mwiza.
ubwo nje no kugushyigikira nibuka ikintu bavandimwe hashize umwaka ibintu bitangiye n'impamvu ejo nagiye mu rugo ari ibintu nshaka kubanza kongera gushyira mu murongo byo muri famiye ishobora kuntwara n'imyaka ijana ariko hari ibyo nzi ko ngomba kubanza gusubiza ku murongo niyo mpamvu ejo nagiye mu rugo numvaga uwo mwaka ugomba gushira nongeye byibuza numvisha ubuzima ko mfite iwacu tarukwirwa muri stress y'i Kigali abantu tuba twenda kuzasara abantu baguhamagara ibi n'ibi wabuze amafaranga rero abanyarwanda niba hari n'umuntu ukigikiye abona ko naba perezida koko agomba kunshyigikira no mu rugendo rwo kuzajya kuba perezida ubwo niyamamaze ubundi nabaga mvuga people's party ubwo reka niyamamaze noneho bwanjye nanjye mbona amahirwe yo kuyamamaza so nanshyigikire dukeneye amafaranga mu by'ukuri mbere iminsi ya mbere dutangira na twabaga tutanakeneye n'amafaranga menshi pe ntabwo ari mu kugenda ntabwo twari twakageze aho dukorera hafatika hari ibintu byinshi twaburaga uyu munsi rwose dushimiye imana dushimiye n'abantu twabanye muri urwo rugendo uyu mwaka wabaye muremure wambereye mwiza pe abantu twabanye muri urugendo bamenye ko mbashimiye kuko batumye uyu mwaka wanjye uba mwiza wambereye mwiza kubera gushyigikirwa nabo ubwo nawe ndagushimiye hanyuma kandi dukeneye amafaranga byo rwose ntaba nkubeshye ko tuzakora politiki nta mafaranga turimo ubwo rero umuntu ukigikiye wumva nanjye yanangaho umukandida wa perezida nanabikora nakora kuri mobile money nizere ko noneho mutanga detaye neza abantu bambwiye uburyo najya mbitanga ko hari abantu batifuza ko badutera inkunga ngo tubamenye n'ibiki cyangwa bigaragara abo bari bo basobansaba ko wajya ushyiraho mobile money n'amazina y'iyo telefone washyizeho na kampani irimo ubwo ni nimero yanjye amazina yanjye Musana Jean Luc kampani ya MTN Rwanda ubwo uzabikurikirana azabyumva telefone ye azajya aba yirebeyeho kugira ngo nyine ashyireho inkunga bitabaye ngombwa ko ushobora ubundi hari abantu babiri bagushyigikira abagushyigikira bakabikubwira n'abashyigikira ntibakubwira bose turashaka rero kubaha amahirwe yo kubasha kudushyigikira ababitubwira bose baza na inbox tuganire ariko udashaka kutwibwira akadushyigikira mu gikari umuhe detaye hanyuma abari mu Rwanda bagira ubwoba bwo kohereza mobile money bagende bajye ku bajenti bajye bayoboherereza nzajya nyabona nimero yanjye yanditseho Musana Jean Luc n'ubundi iyo bareba hariya nawe nizere ko babibonye kuko dukeneye gushyigikirwa hari comment nagiye mbona y'abantu sinzi ushize ubwo duheruka gukora ikiganiro uvuga ati dukeneye amafaranga ubushobozi burakenewe umuntu aravuga ati hari n'abandi twagiye tuyaha ariko ukayatwara ati we ntibazayakwaka ariko se reka nkubaze ubundi buriya si ubwa mbere mu Rwanda habaye urubyiruko wenda bishobora kuba byarabaye wenda nkiri muto simbizi uyu munsi nkeka ko niyo naba ntahari ibintu byakomeza siko bimeze ngira ngo wenda icyakubaruhaho ni uko wenda nayo ndimo hagati n'ubundi hakenerwa undi muntu uhita ujyamo hagati ariko hari abantu bahari n'ubundi bahita bamufatiraho si byo ubwo ikisigaye ni ukuzirebamo wenda muzambwire mbabwire wenda muri abantu batanu mbona ngiye igitekerezo cyanjye reka nari gutegura ko naba ntahari ariko nzi ko yaboneka ntabwo nizera ko nabura ntabwo nizera ko byatujegeza kandi uburyo bwo kurinda umutungo wacu bwo bwose burahari usibye no kwirinda ibyo bavuga ngo FPR ishobora kuza ikayatwara ubu ni ubutegetsi bavuga n'umujura yagutera ufite ayo mafaranga mu rugo akakwibarega ni ibintu bisanzwe si ashobora kuba noti n'umujura uvuye hanze n'umujura mubana mu biri biturimo se abantu mirongo ingahe turi kumugira ngo bose burya wabizera ko ntawagira ako kayihayeho ntabwo ari ku isi iteye harimo umwe ushobora kuza rwose mugashyira twirwaho ngo turimo turayishaka ubushobozi umuntu akazaza akayaduterura uburyo bwo kurinda umutungo bwo bugomba kujyaho niyo mpamvu nyine niba unategura kuba umuyobozi si n'urwego rwa perezida n'indi myanya yose burya no kuva kuri bameye urategurwa ariko ntutegurwa cyane nk'utegurirwa kuba perezida buriya iyo byagiye kuri perezida biba byabaye ibindi ko sintekereza ko meya kugira ngo abe meya mwiza hari diporomasi ijyamo
mpuzamahanga oya ariko kuba perezida byose bijyamo kuba premier ministre sintekereza ko harimo diplomasi mpuzamahanga ariko iyo byabaye perezida wa repubulika ugomba kugira ugomba kuba umusirikare ugomba kuba umusiviri ugomba kuba umaneko buriya perezida bagomba kuba ari ikintu cyose uri umudiplomate uri umucuruzi impamvu ugomba gutegurwa nta ntazagira umuntu rwose wibeshya ngo kuba perezida ni ikintu gito niyo mpamvu bariya bose nta kibazo rwose Desire nemeranya nawe bafite ubushobozi ariko ntago biteguye n'abandi bose bumva baba ba perezida mufite ubushobozi ariko ntimwiteguye mu maso yanjye mugende mwitegura nimwitegura umwe akavamo nkabibona nzaza nongere mvuge ni runaka mu mushyigikire yaba perezida mwiza ubwo rwose pe yaba ari muri people's party yaba ari no murindi shyaka ariko akabanza agategurwa cyangwa nawe akitegura arabanza yitegure hanyuma tumushyigikire tumutegura yego hanyuma wenda dusoza kuri iyo ngingo wakomeje ku kintu cyo kuvuga kugira ngo wakomeje kugenda ugaruka ku ijambo rijyanye no kwitegura kugira ngo wenda n'ijambo abanyarwanda bumva cyane kugira ngo ni n'ijambo rikunze gukoreshwa muri iki gihe cyane ariko mu gihe bitazagaragara ko hari uwiteguye kuko nk'uko bivuga tuzaba turi gushyira igihugu cyacu mu kangaratete wihangane bivuge mbere y'uko birangiza ko byashyaga mu kanwa nawe mbizi kuri rubimbazi wihangane nujaga ubundi se bwo ntibabyumvisha byagenda gute ntawe witeguye uhari byagenda gute wowe urabitekereza ko byagenda gute mugabo w'ingabo umuyobozi wa polisi premier ministre umuyobozi w'abadepite umuyobozi wa sena urukiko rw'ikirenga umudamu wa perezida wari uriho abana be abakomeye muri opozisiyo bose n'aba bashaka ubutegetsi buri aho budafite ugiye kubufata ariko dufite itegeko nshinga muri ino afurika wano ubundi se ibi twicayemo ejo bundi reka mbanze nibarize ikibazo inzego z'umutekano zishyirwaho na politiki n'itegeko nshinga sibyo inzego z'umutekano zishyirwaho n'itegeko nshinga n'imitwe ya politiki ishyirwaho n'itegeko nshinga kuki imitwe ya politiki igomba kubangamirwa n'inzego z'umutekano benshi itegeko nshinga baba barigize ipapuro ahubwo dukeneye perezida uzaha agaciro itegeko nshinga agasiga anigisha abanyarwanda kujya bakurikiza itegeko nshinga kuko kugira ngo tuzakurikize amategeko ayasanzwe muri sosiyete ni uko abanyarwanda tuzabanza kumva ko tugomba gukurikiza itegeko nshinga niba hari n'ibyo tutemeramo tugasaba ko bihindurwa ariko tukabanza tugakurikiza itegeko nshinga yoroji kurayumvishe niba rero ibyo mbikubwiye ari agapati gatoya k'ibyo na egisipiriyensinze bivuze ko deja adahari yabindi katasitorofe igihe abantu tutateguye undi muntu ugiye kuba perezida ngo tumujye inyuma tuvuge tutoke niwe uzaba perezida abanyapolitiki ubwo ni abaturage muri rusange baramushyigikiye inzego z'umutekano ziramushyigikiye diporomasi mpuzamahanga iramushyigikiye ashobora no kutaba umuntu umwe tukaba dufite nk'abantu bane noneho nibwo rero haba hari icyo bita demokarasi ikomeye mufite abantu bane bose izo nzego zishobora gushyigikira noneho akajya hariya who is the best of the best ninde mwiza mu beza akaba ari wowe perezida icyo gihe nibwo muba mufite igihugu gifite noneho leadership ifatika wowe uri perezida abizi ko adahari cyangwa yigize intumva hari undi wahita ujyaho kandi agakora ibyo abaturage bashaka ko bakora nyuma y'imyaka itanu yaba agiye twamubwira nta kibazo wenda nturengera ngo abadepite bakweguze ariko muri mari ikurikiyeho ntabwo uzakomeza tu n'ibyo rero nifuza umuperezida uzaza uzakurikira perezida Kagame kimwe mu bintu agomba kwigisha abanyarwanda no gukurikiza itegeko nshinga kubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko of course ariko tubanze byibuza kubahiriza itegeko nshinga kuko niryo rihatse ayandi yose noneho bizabe ku itegeko nshinga bijya ku yandi mategeko ngo bya bindi byose abantu bareka ari amabyinshi bigira
ariko n'ingingo y'iterambere ry'ubukungu Desire yavuzeho nayo ni ikintu abantu bagomba kurebaho kuko buriya none kubahiriza amategeko abantu ari abakene nabyo biragorana nk'uko Desire se yabigarutse uremeranya nawe ko yari yo ngingo yayivanze mu bikenewe ku muntu wazaba umukuru w'igihugu aya ingingo ni nyinshi zo kugira ngo uri perezida u Rwanda rufite ibibazo byinshi rufite ibibazo by'umutekano sibyo nuko wenda tubona hano Kigali bituje ariko imitima y'abantu birimo turabizi tuganira n'abantu turaziranye hagati yacu kandi abanyarwanda bacishikana byinshi hari uburenganzira bwa muntu rukirimo ibibazo hari ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo n'ibi bya politiki bikirimo ibibazo abanyamakuru n'ibindi nk'ibyo hari kuvogerwa ku itegeko nshinga bifite ikibazo umuntu akinjira mu mutungo w'undi muntu ubira mupanga harimo ibindi byinshi abantu harimo ikibazo cya demokarasi ubona dafite imbaraga cyangwa ifite imbaraga nke cyane harimo ibibazo byinshi ntago wavuga ngo ni ikibazo kimwe cy'ubukungu gusa ngo kiguhangayikishije iyo ni opinion ya Desire ariko ntekereza ko tubiganira ukamwereka n'izindi mpamvu wenda yanavuga ati turikuzi ko wamugana ibi nabyo biri seri ariko none iyo opinion ye kandi njye nubaha opinion z'abantu hanyuma tunasoza wenda tugana ku ngingo ya nyuma muri iki kiganiro reka tujye ku ngingo y'ubukungu n'ubundi twari twavuze ko turi bivugeho nda nubwo wayikomojeho mbere ariko ndagira ngo tuvuge ku kintu kimwe cyonyine ngira ngo mu minsi ishize twigeze kuganira inyuma ya kamera hari imwe mu byo twavuzeho ku bijyanye n'ubukungu ariko biba by'umwihariko muri sekiteri cyangwa se mu bayoboye inzego zishinzwe ubukungu mu gihugu kuki tutabonamo abacuruzi mwarantunguye ufite bo abantu babimenye twakoze ibiganiro bifunguye abantu benshi hari ababizi arabifite amakuru ni ikibazo nyine narayizinze ubundi mu kiganiro twari turi kuganira niyo mpamvu uvuze ngo byari inyuma ya kamera ariko ni ikibazo gikomeye iyo urebye abacuruzi mu nzego zifata ibyemezo urababura pe si no mu kuyobora ubukungu bwabyo abacuruzi mu nzego zifata ibyemezo urabashaka ukababura kandi ibyemezo biri direkita pana kuba ajya inama mu gikari ni naho biberamo amakosa ugasanga babamora iki baraje barimo bariba aho ngaho ntiwamenya ukuntu bijemo so tugomba gushaka uburyo ki abacuruzi bacu bagira uruhare mu byemezo bifatirwa igihugu kuko baba bayiremeje kuba amashoramari iyo rero abyiyemeje agatera imbere cyane abafite abantu benshi akoresha ababona ibindi bintu bishobora gutuma ubukungu buzamuka ari ubwe ari n'ubwo igihugu muri rusange rero bagomba kugira uruhare mu miyoborere y'igihugu cyane impamvu ntabubona ubwo twabibaza ubuyobozi bukuru bw'igihugu kubera iki budahura umwanya abacuruzi ngo bagire uruhare mu miyoborere y'igihugu bagomba nabo kubyibazaho kandi bakabikosora niba batanabikosoye kandi ubwo nzasaba nk'ubusanzwe uzabasimbura azabikosora ariko imvura nize kukubuza ko dukomeza ikiganiro abantu batazajya bagira ngo ngiye ninye imvura buriya rwose nikundira imvura yesi ubwo rero sino kuyikunda kutayikunda kundi burya imvura ni umugisha ntabwo biba byoroshye ngira ngo abantu bari buze kuzakurikira ikiganiro barabyumva imvura ni nyinshi hano Kigali imvura irimo iragwa ariko ikiganiro n'ubundi kiraza ukomeza tukiri kuri iyo ngingo hari n'akavura keza ntabwo ari imvura nyinshi abantu batazagira ngo ni imvura nyinshi kutunyagira ni agakirima keza rwose n'ubundi twicaye hanze bisanzwe ntabwo yatuma duhaguruka ni nyinshi ni uko wambaye ikote ok hanyuma twari tukiri kuri iyo ngingo irebana n'ubukungu tuvuga muri sekiteri z'ubukungu impamvu hatagaragaramo abacuruzi bakomeye hanyuma se uyu munsi hari ikintu ugeze kuvugaho kijyanye n'uburyo mu bihe byagiye bitambuka abacuruzi cyangwa se uburyo ba rwiyemezamirimo uyu munsi dufata nk'abantu bakomeye mu gihugu bagiye batangira bizinesi zabo ariko uyu munsi ugasanga uburyo bwo gutangira bizinesi cyangwa se kuzamuka mu rwego rw'ubukungu k'umuturage wo hasi biragoye ni iki ubona cyahindutse muri iyo myaka bitandukanye n'uko byari bimeze uyu munsi hari inzozi twagize
zitwa Vision 2020 vizio cyerekezo 2020 zasaga naho zidukurura kumva imitekerereze ihambaye ariko tudafite uburyo bwo kwishyira mu bikorwa ngo tuzagereye ngira ngo wenda nanabivuzeho abantu basa nababikosoye niyo urebye inzu ziri kuba ku bungubu mu bice byose by'umujyi wa Kigali ubona ari inzu zagenewe gucuruzi gusa naho buri buto buto wenda si buto cyane ariko ni buto buto hari n'igihe wibona ukuntu yaga ibikoresho by'iki gihe byo kubaka amazu yabiyaga wabaza rekodesha ugasanga ni 180 umva biragutunguye kubona inzu za mu minsi ishize kubona inzu yo gukodesha ya make mu bucuruzi ku mihanda ya kabone mbogo gutya yaga make ari nka 200 gusubiza hejuru so uruko bisa naho biri ibintu byo kumanura ubucuruzi biri kugenda bimanuka bose n'abazunguzanya nyabugogo nagiye ejo bunda turaganira abantu batazaba bagira ngo ngiye ntago ngiye ngenda cyane mva nkaje mu magare nkaje usanga yambara akagofero washyira agapfukamunwa nta wakumenya urwego rwo kutaridikiriza abantu bajya bamenyereka ko tugomba kubana n'abanyarwanda tutabadiridikirije ntago wajya kwigisha abantu kuba abantu bazima ngo nuranyiza baridikirize rwose turaganira barambwira ngo no ntago bakidufata nka kera yego barabafata ariko bambwiye ko byagabanutse simbizi wenda babona baranabajyanye igikondo bose nkabagira ngo wenda barahane n'abashya maybe so na cyangwa wenda ni nabo banteze mvugana nabo ngabo ntawamenya ariko wenda cyangwa ariko naragezeyo bakabimenya ko ngezeyo bakavuga ati ntihagire uwo mwirukankana ahubwo aba baraho gusa ari bavugana ariko sintekereza ko byaba gutyo ko byose mba nabye estimate nze kandi ntuma n'abandi muri mwe bwarabo njya ntuma bakajya kubaza mfomo sekt tubona abantu baratangiye gutekereza ko wamugane haba harimo ikibazo gusa bakeneye kurekura byinshi aba babirwa habwa ibisoko byo gutwara abantu muri za Kigali aho amasoko bajya gushaka uburyo bakuba kazagari ya moshi babagure mu bitekerezo Olivier gutunga gari ya moshi nta gitangaza kirimo Olivier voruka n'ubwo ni mwiza dodo nari mwibagiye ifite ifaranga byinshi buryo ushobora gusanga kubaka gari ya moshi yavandi kagira ikire ariko kubera wenda utabitekereza nibagiye kumubwira dodo tangiye kwiyemera muri Kigali RFTC mu bimenye nimwe mufite amanota make mu gutwara abantu uyu munsi KBS yabaciyeho Royal yabaciyeho yahikora neza voruka ubu ikibazo kidusigaye muri transport niweho dodo ntabwo ndi buvuge niwe ugomba kunawe kuvugurura reka abandi bari gukora taziyemera ngo nawe ngo abandi ngo bagiye bakwa imihanda ngo ngiye ntawe wonyatse ngo nta n'uwanjye wongewemo kandi bose bajya gusenyuka bitangira bazi ko bari bihangange ushaka wakwimenyera ubwenge hakiri kare ko harimo ikibazo muri RFTC ejo nagiye mu modoka ya RFTC nsanga harimo ibinyenzi ibinyenzi biri mu modoka zawe dodo ugomba gushaka uburyo bivamo mwiherinye nirukanisha sharwa wabo ariko nariyo nakandagiye muri ibinyenzi hanyuma ngo wenda twizere ko babishinzwe gupakira abantu bakarenza bisi imwe ijya abantu 70 mushyiramo ijana ase voruka no kuva ryari abantu bagenda bahagaze oya voruka no pe genda neza hano ubwano bakandagirana ngira ngo ugiyitega weho cyane narago bandimo yewe urayitega ndabizi ntangira ngo abantu ntago bakandagirana cyane nko muri left ariko voruka no ari noza yayo bifunganye ariko naho uhagarara umwe uhagarara umwe umwe ikibazo ni ugusohoka kubera ari umuryango umwe zikovya inyuma iri ukaze mbero biragoye ndabizi ariko iyo ugenda uba wicaye neza ntagari nabi kandi urumva zina modoka zakuwe mu ntara nizo modoka zagenewe gutwara mu ntara rizo gutwara muri Kigali ariko icyambere nuko ugendera igihe mbere wajyaga busa hari uribuka ko tutajyaga buri gihe waguri bute uzari bungu busigaye mbwira ngo uraje mvuga ngo utege bisi kandi ukangeraho igihe n'ubukerera ariko siko byari biri mu minsi ishize twizere ko bakunzi umwe ni igihugu babyumva njye bya transport narabiverifiye ikibazo gisigaye kwa dudu yes ubwo rero ku bijyanye na info sector yo wari uriho ikibazo cya dudu nagikemura nzamusabira ikintu cy'abagabo ariko natagikemura akomeza agende atwara abantu nabi ntare yes kandi ubanze narabaye umwana muri sigaye nsaba bagatanga abantu mu mpi rwose ibintu mba nasabye umwaramu
ntuzangira umwana murizi nyamuneka ntago ngiye nshaka kuzaba umwana murizi cyo tsabye cyose kiboneka yawe yawe ako bagisabye ukizeye nyine ubwo ndi kuvuga hari bamwe bavuga ngo ndi umwana hari n'abandi bavuga ngo ndi umunyapolitiki ubwo rero mba ndi gusubiza bavuga ngo umwana yes hanyuma jari reka dusoze abantu batwohereza amafaranga telefone uyishyireho dukeneye amafaranga nanasoza rwose kandi biri seri niba mushaka ko twa divensing ngo tugire igihugu cyiza dushinga ishyaka rigira amaboko rikomere rizabasha no gusimbura FPR kandi rifata ubutegetsi buhame bugendera ku demokarasi n'ibindi byiza byose dukeneye ubushobozi bw'amafaranga iyo message yo rwose nsabe na Eric na Desire na Shema iyo message mujye mwibuka muyitambutse hari abantu benshi ngo iyo ugarutse kuri iyo ngingo hari abavuga bati ibyo natubwira gahunda zihari se hari abakwandikira bakakubaza gahunda zihari n'icyo ayo mafaranga azakora kuko buriya hari abantu bavuga bati se amafaranga ntiyamureka atari abanyapolitiki dukeneye gusansibiriza abantu dukeneye kubaka cani ikaba imeze neza ikaba ikomeye ibyo byose bijyana nk'ubu birazwi ko turi mu minsi yo kwishyura inzu sibyo ngomba kurara ku cyumweru igomba kuba yishyuwe inzu kandi amafaranga agomba kuboneka ntago hari yuzuye sibyo dukeneye gutunganya YouTube studio y'umwenegihugu dukeneye kugura ibindi bikoresho byo muri ofisi kugira ngo tugire ofisi ifite ibikoresho bihagije n'ubuzima busanzwe bwo kubaho ingendo n'ubundi bizakomeza kuba buhari zigomba kuba zihari kuko sintekereza ko yego umwenegihugu ufite uko winjiza amafaranga runaka ariko icyo abantu bagomba kumenya ni uko ibikorwa dufite ntibyinshi ntabwo byareshya n'amafaranga umwenegihugu winjiza cyane cyane iyo bigiye muri politiki muri mobilizasiyo mu mahugurwa dukora y'amato mu magurupe n'ibindi nk'ibyo ngira ngo urabizi ko bitwara amafaranga menshi cyane iyo buri gihe urabizi tuba dufite uko amafaranga ari bugende ntabwo ari ibintu bijya bitworohera yes reka tugushimire ko wabanye natwe mu mvura twakoze ikiganiro abantu bazayobora ntabwo byari byoroshye ariko reka tugushimire ku bw'uyu mwanya wafashe twemera tugakora ikiganiro mu bihe nk'ibi ngibi urakoze cyane shema